nkuko uyu muturage niyo nzima Vincent bisobanura ngo kimitsi igende hitane ikaba akorera ubucukuzi bwa kariyeri hafi yahatuye bagenda basatira isambuye ari no kubasigiza tuyemo ku manegeka ku buryo ngatewe impungenge nuko muri iki gihe cy'imvura iyi nzu ishobora kuzahirima biturutse ku imashini zicukura zigenda zigisatira urabona badusize bansize ku manegeka aho inzu iherereye impungenge mfite kugeza iki gihe urabona turi mu minsi idasanzwe mu gihe cy'imvura kuko hano bakora ubucukuzi bwa kariyeri nawe urabibona nk'umuntu wubatse hano rwose urabona ko inzu iri mu manegeka yayisize mu manegeka kandi ikindi ntago ni wenda ari kuvuga ngo iyi nzu yubatswe nyuma y'uko azakorera ubucukuzi hano yaje ayihasanga uyu muturage arasaba inzego z'ubuyobozi gukemura iki kibazo vuba kugira ngo atazasiga ubuzima kandi atarahwemye kugaragaza ko abangamiwe n'iki kibazo bose ndasaba inzego z'ubuyobozi nk'amwe ngabavugizi bacu kuba waje no kudusura hano ni byiza rwose mudufashe inzego z'ubuyobozi zigire zikemura iki kibazo hakiri kare hatazagira n'undi n'umuturage uzagira ute uzahungabanwa n'aha hantu rwose bari kwangiriza kandi bitari ngombwa byagwiye gukemuka mu maguru mashya Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyakiriye batuyishime Jean Bosco avuga ko bagiye kuvugana n'umufatanyabikorwa hakorera ubucukuzi bwa kariyeri kugira ngo hubahirizwe amategeko agenga ibijyanye n'ingurane hanyuma uyu muturage yimurwa ajye gutura ahandi niwe bamusatira akababona bamuha inguranwa twareba icyo amategeko ateganya nawe tukamufasha nk'uko biri mu nshingano z'ubuyobozi niba afite ikibazo cy'uko bagenda bamusatira turi tayari kumufasha tukareba icyo amategeko ateganya akaba yahabwa inguranwa nawe akegera ku mudugudu akiteza imbere kuko abonye ko hari no mu gasozi ni amanegeka uriya mufatanyabikorwa uhari tugize umugisha akabitwemerera akaba yamuha inguranwa nawe agakomeza ubuzima bw'iterambere nicyo nk'abayobozi twifuza Hashize igihe muri aka gace hakorerwa ubucukuzi bwa kariyeri aho binagaragara ko ibikorwa bikomeje ari no kubisatira isambu n'inzu by'uyu muturage niyo nzima Vincent dore ko imashini zifashishwa muri ibi bikorwa zigenda zimusatira ari nako zisiga inzu yo kumanga ihanamye cyane ku buryo bigaragara ko akwiye gutabarwa mu maguru mashya Gaston Nirembere BTN TV mu karere ka Rubavu